Turi aho tumeze neza. Oya, turakomeye twese. Mutoni arakomeye nawe nta kibazo. Ari iyo mu gikoni ari guteka. Yewe. Okay. Nta kibazo. Sawa, turoza turongera nta kibazo. Yego, urakoze. Ese Mutoni we noneho yagenze gutera? Ariko rero uyu muhungu nawe arakabisha, igihe bamutumiye ngo agiye mu isoko akaba ataraza, nkaba nishyuye ibyo yahashye ariko akaba atari kuza. Mbe Mutoni ngo agira noneho aramwica, ndagira gute? Intambara y'aba bana, Nyagasani ndengere. Noneho aramuniga. Bavandi, muntabare, mumbe hafi. Yuuu, Mutoni mwene mama nzi hariya. Yewe, reka ntegereze ndebe ibyabo. Amasaha aranagiye rwose, ntibagire bateke burije. Noneho baranyitse ndagapfusha ruke noneho n'agapira gashyashya. Naguze naguze ra noneho n'agapira gashyashya. Biracyari hatari, biracyari hatari ese mbi. Noneho Mutoni aranyita nese ko naguze noneho bikeya. Ndabona akagongera ko noneho naguze ariko makenya. Ndanze noneho. Babuja, sura aho ngaho. Ariko waranasa igihe wagendeye mu isoko wari ugikora ese ko mbona ubundi uko wagiye wambaye atari ko utashye wambaye ibiti byawe? Njyewe soko ngeze hariya nakagura. Ukagura? Nakaguze. Agaki? Aka ngaka. Mbese wari ufite amafaranga? Ntabwo wohereje amafaranga. None se nohereje ko araguhana yo kugura imyenda? Nakoresheje makenya. Niyo mpamvu nta bintu mbona wahaye. Nahase bikenya. Kubera iki se? Nyine ega ndazayizinyisha mabuja, ega nawe se. Ariko harya ni Mboso, ariko Mboso wabaye inda zari zikwishe ku buryo ugurira umwenda mu isoko wagiye guhahira. None nkawuzi. Ko mbona se n'ubundi ukizifite? Oya, ni mu ntuze, ni mu ntuze. Muke pove imbere n'isanda zawe utazimera mu mazi. Nta soni. Ni muki? Ni mu ntuza? Intuza nini? Ni mu ntuze hano aha ngaha. Inko zirimo. None se none niyo ureka guhaha ukagura n'ibyo hasi? Nase se wambwiye ngo uraza kumpa ipantaro. None ubwo wafashe umupira wari wambaye uwujugunyayo, sibyo? Uhita uwuguze, uhita uwambara ako kanya. Sinwambara, noneho bananyegeje n'ingofero. Kandi uribye wa muhungu we, mu Oya. kanya simbona baza Oya, njye ntabwo njye niba kuko mpamvu njye Bakongeje ingofero mu isoko. Njye ntabwo njye niba naguze uno mupira iwana n'ingofero, dore ngiyi barayinyongeje. Ninde ukongeje ingofero, Mboso? Ni umuntu, umugabo nyine nawe yandebye aravuga ati amuhereze ingofero, n'ubundi nta kibazo, n'ubundi wampahiye. Yesu mwami, none se umuntu ucuruza amashu acuruza n'ingofero? Cyangwa ntabwo yari iyo gucuruza, yari iyo kwambara? Ingofero. Ingofero nayikuyeho, naguze uno mupira. Niwe ukongeje Ingofero. Mana, noneho Mutoni arakwica uyu munsi, ntumpamagare. Arakwica. Ese nawe urantabara, ntantabara nese we ntabwo muzi Mva yuko imbere. Ntabwo muzi ko ari Mva imbere, ngaho ugenda mujye kumvikana nawe, nakubwira iki? Dore ariko ibyo naguze n'ubundi. Uragira ngo mbigire ntese ko uwabigutumye yagutegereje ngo ateke, ugiye kubinyereka Ariko ngo mbikoreshe? Nabangutse. Ubu urabangutse, uzi igihe wagendeye? Ntabwo natinze. Utabeshya? Nyuma natinze. Sawa. Barira ariko. Mushyire nyine, urambaza iki? Bimushyira arakwereka, genda muvugane mubyivuganire. Reka ahubwo njye Imbere. kumuhamagara aze hano, njye kumuhamagara. Aze hano? Nazanye noneho intoryi ziryoshye. Ariko umuhungu ni Ni ukuri pe. None se kuri Akirumva nta Imbere. Ariko ntabwo zirura. Ntabwo zurama. Uri guhekenya none uri kumpa nanjye ngo umpekenye. Ese uhekenye hari ikibazo nk'urwawe? Noneho narigeje nazanye Ariko umukozi. Noneho uru nguru rwo ni runini. Ni ikintu. Ntabwo njya ndya intoryi mbisi. Ntabwo urya intoryi? Mbese ndi inkwavu, ndarya intoryi mbisi? Kandi muto narakwica. None se ko uzimaze uzihekenya, barateka iki? Ariko ntabwo nazimaze, nahindiye. Ngaho rero mushire, nimba umushira, nimba ubigenza ute simbiza nyine, ateka aragutegeka. Ariko mutoni wari bunyice. Arakwica nyine igihe wagendeye pe, aho hose ngutabara nsanzwe nkuvuganira. Urantabara. Watindiye iki? Nyine nawe urabyumva, nari nageze nyine nagiye kugura nk'umupira, sibyo? Cyakora waguze agapira keza da. Hmm? Waguze agapira keza. Nawe uri kubibona. Keza ni ukuri, wese se. Ingofero se, ingofero? Ikibazo mfite ubwoba ko waba wayibye. Oya, ntabwo njye ni ntabwo niba pe. Ngaho genda rero, ngaho genda. Ariko intoryi noneho zo ziraryoha, ziraryoha. Ariko noneho narigenje, nakoresheje benshi iyo yazanyahagize. Mwese mbundi mabuja, uko n'ubundi ntize undi ahangaha handitse gutya. Ubu ntabwo si wambwiye ngo wagaruke nimba ari mu wa kangahe? Iyi ngiyi ndi kubona ari A. None? Iyi ngiyi yindi se? Ni Adidas. Handitse Adidas. Ni ukuvuga ngo iki? Adidas, Adidas, Adidas. Ngewe buriya nyuma numva ari nka bodaboda. Yampaye. Yewe, ngaho genda. Hmm? Ngaho genda, genda, genda. Reka njye guhamagara. Ntabwo nzi icyo Mutoni, ariko nanjye nankubita urantabara. Ngaho genda nyine umuhamagare, gira vuba. Ega wowe gira ubuntu, nicyo kintu nkukunda. Sawa nyine. Sawa, reka njye kumureba. Ngaho genda umurebe. Ariko nanzwigiriza. Ah, kujwigiriza Ntabara. gusa. Mwaranyita pe. Muto, muto, muto. Mutoni, Mutoni. None se natinze se kandi mabuja? Dore, dore ngo dore nibyo nakubwiraga, ni ukuri kw'Imana, nibyo nakubwira. Nese niyo ngo nawe ugiye kuwukwedura. Wa wundi naguze agashatsi, dore nako agiye kugakwedura. Wabonye ko yambaye neza? Kiransiga. Aya, wabonye ko Oya, yambaye no, neza? ntabwo ndi bugusiga indi. Naguze Naguze umupira. agashyashya none. Amafaranga nohereje yo guhaha. Naguze agashyashya. Nohereza wa mugabo. Iyi ngiyi niyo banyongeje. Mutoni we yibye iyi ngofero, ntabwo yayibye. Uyu mupira zawukuye? Uwukuye uyu mupira gusa? Nawuguze. Uyu wuguze angahe? Reka ndebe ibintu bimeze. Arasirimu, tutangiye kugavura. Narakubwiye ko iki ari ikigeragezo waza. Oya, Ariko azi no ntabwo guhaha. nagavura, naguze na tungurusumu. None se ko ari hazihe? Intoryi nayo ndi kwereka. Katika. Amabuja ntabwo zigira. Nyine yaguze Inyanya zingahe? Inyanya. Nzazikwicane. Oya, mwihorere mureke, ariko yaguze agapira keza, sibyo? Wari wamuhaye yo guhaha cyangwa wari wamuhaye? Ndabohereje yo guhaha. Mboso. Ariko nazanye n'ishuri, ntese ntabwo uri kubibona, ntese sinabiguze. Ariko noneho ikintu Ntese ubundi kubera icyo ugira umaze amahane. kugura umwenda mu isoko ugahita ujugunya uwo wari wambaye uko yakigeze, yahita aguma, yahise yambara umushyashya. Ntese ubundi uguze ibishyashya ni gute utakusigarana ibishyashya? Maze warangiza ukajugunya ibishaje. Ukajugunya ibishyashya. Ariko rata ubutaha uzajugunye n'ibyo byose wambaye hasi. Ubundi nta kantu ufite mu mutwe kafungutse. Barazamba. Oya, Nanga ntabwo mwana we. kafunguye. Muto, ariko muto. Mabuja, ntubibona? Kandi Ntubibona? ibi bintu byanyu mwihaye, dore ntubibona, ikibazo cy'akazi mabuja, bari no ntubibona. kumpamagara. Ntiyoga, ntafura. Mabuja, noneho nari nagerageje basi kuba wenda nasa neza, dore nawe noneho ibintu none ari no kunkorera intoki zingahe? None se nyine kubona yaguze imyenda. Dusanzwe duhaha, aragiye adutoragura mu isoko twa tundi tw'100. Njye noneho mabuja, njyewe ibi ngibi noneho ngenda nabirambiwe, ngenda nabirambiwe njyewe ibintu byo mabuja. Umugabo urira, ceceka. None se nyimba ntera ntabwo mbabaye? Akira, akira. Ntabwo mbabaye, ntabwo mbabaye mabuja, nawe ibintu nawe. Oya, none se nyine ko nabikubwiye ariko. Mboso. Nabikubwiye. Nanjye ni mboso, ni igiki? Imboso. Umaze amasaha angahe wagiye mu isoko? Yatinze. Yego. Byo gutinda. Natinze, ariko Uzi ko mumbabarire. natetse byanahiye. Ega duhuriye mu muryango, nje kuguhamagara muto mutore ni Erega njye hari umuntu wampamagaye mu modoka ngo bari ngo yarananiwe kwambuka umuhanda. do. Ngo yari yananiwe Ariko izo kwambuka ntoki umuhanda. ziraryoshye pe. Azakuryayo we. Izo ziraryoshye. Mboso, icyo kintu kirogeje? Hmm? Kirogeje. Kirogeje. Eh, ariko ugira mituweli, ariko genda. Yayikurayo. Mwana wa mama, ufite ibibazo. Mwihorere. Buretse aza ahomoka. Abakiga ntabwo barwara. Buretse ahomoka. Abakiga ntibarwara. Namara guhomoka. Apiriya. Eh, ntubona umwanda mu isoko yo mwana we. Oya, ariko buriya Ariko ngewe ikintu kinshimishije Yasirimutse kuko basi disi. yanambaye neza. Nakwambara neza se zanda, dore si ngizi. Ako oya. Dore ukuntu biba bimutemberaho. Ntiwambwiye ngo Ubu disi muzaminuza Ni amatungo. muzamipana. N'abapangayi. Ese ziba zikujya? Ese barakwishyura abapangayi bawe? Barakwishyura? Ntabwo banditse. Ziba zikurya? Ngaho muvana imbere ibi. Nta mboso mana, mboso ndakwanga. Mbabarira. Wese ndebe, wese ndebe. Ni ukuri kw'Imana, no, nageze no mu nzira n'agafuka dore kancikiraho, nahise nzana akangaka. Reba wa mugani. Banezeza. Akantu ko wamuhaye ngo ahahiremo. Ntabwo ja nyine. Kunkurikira se ubundi? None se uri kugira nkora iki ko natinze nyine? Yego, natinze. Tujye tuvuga ndakura aho, kura akaboko aho ngaho, tukura akaboko. Nyine natinze ariko. Akira mboso, watinze nditekera, natetse ibyanjye na mwene mama, uri kubyumva? Nanze kuvuga izina rye kugira ngo nkwibutse isano mfitanye nawe, wumve ko ntacyo mpfana nawe. Urimo uranyumva? Ndi kukumva. Ibi bitoki n'ubundi mbona wazanye tubiri nibyo urarira ishye. Ese ko mbona ushaka kunyibebeza aho? None se mabuja, mbona ari burare intoryi gusa? Mama wamusize Rusizi, sindabyara. Urimo uranyumva? Genda urye zino ntoryi n'izi nyanya n'ishu, nabonye bashyizemo na tungurusumu, byose uryane. Jya Mabuja, koza biriya byombo. Wajya ugira impuhwe koko. Ntabwo ndi Croix Rouge. Wajya ugira impuhwe. Vuba aya masahani. Nana munsi noze noneho n'amabase harya noneho si ibyombo nabyo. Nabonye robine yo mu nzu, nimba ari na robine, nimba ari n'ibiki, byananiye kubifungura. Njyewe biriya niba byarapfuye ibyo ntabwo bindeba, ariko Mutoni we noneho wazanyita pe. Iyo mvoma amazi mbona njya kubyaza n'ubundi abonye ari mu bakire. Ibi ngibi se nzabigenza nk'umwuka byara n'ubu ninsubira iwacu nzasigaho narashize pe, kuko ndi kubona nzajya ngena njunuka, kuko nabonye uriya muntu nimba yarize mu wayintayi, nimba ari karate, none yankubise gusa none abana ibi ngibi aha ni ibibazo gusa, nimba ari ako nguko akazi ko mu rugo kakamera. Ariko se ubundi ko nabonye n'abandi nta kibazo baba bafite, ariko banza ari uko nareberaga inyuma, najyaga agera mu kazi kabo ngo ndebe ngo uburyo bimeze. Nta kundi, reka ngerageze ndebe n'ubundi 30 n'ubundi bampemba, n'ubundi nzaguramo n'intu, nzaguramo na telefone, ndebe ko naguramo n'intu n'inkweto, ko noneho naguze n'imyenda, noneho sha barayankata pe, barayankata. Akajya kwiyongereza ibyombo n'ubundi ni hahandi. Mutoni se shaka kugira ngo azanandwegereza, ariko uko bizagenda bimera, ariko ni na cyiza uko biri kose, nta kundi, uko biri kose nta kundi. Kanikorera akazi kanjye n'ubundi nahise bigende bijyanye neza. Mabuja, nawe uri hano? Nawe uri hano? Nari ngiye kugerageza ngo ndebe yuko nabisoza hakiri kare. Komeza se uvuga ibyo wari uvuga, komeza ubwejagure, dore ko habuze data. Oya, ntabwo nari ndi Wari kuvuga. ukwanga cya Mutoni iki? Mutoni ni mwiza. Wowe iki? Ni mabuja mwiza. Uzi ko uburyarya nde? Uburyarya nde? Ntabwo nyine bwo kuryarya. Mboso rero hano uriryeye usimba utereta. Ariko uri kubona ko ibyombo ndi kubyoza fata Ibi fata. ntabwo urabyoza. Mabuja. Ese uwogeje ibihe? Biriya nibyo nari maze gusoza. Ariko ureba hano kugira ngo tuvugane, wumva mu mutwe wawe hapanze neza? Umutwe wanjye? Imviro. Nta kantu uba ugeraho ukumva nk'insinga zakoranyeho. Oya, njyewe ibintu njyewe mba numva ari fresh. Iki? Mba numva ari fresh. Reka kutumenera ibyombo se? Hmm? Kutumenera ibyombo? Oya, ntabwo ndi kubimena byose. Ariko noneho bafite n'amasahane y'umukara, amasahane noneho. None se ubundi ko mbona uri kuba amazi mu mabase, ibyo utafunguye hano amazi? Ahangaha nafunguye biranga. Mboso. Wagaciye? Eh? Wagaciye? Nabonye kavaho. Ariko nzakwica. Nabonye kavaho aka ngaka nyine neza nari. Wababwe ujya kogosha mu nyuma. Wamenyereye ukavura. Eh? Wamenyereye ukavura, Beti arakwihorera. Ubundi Mboso, Karame. nzakwica nkwereke. Oya, mbabarira pe. Wigeze uryama ukarota wapfuye? Mbabarira pe. No. Ubundi hari numva nakuniga nkaguheza umwuka, ariko ukarengerwa n'inda urwaye. Mabuja, njyewe buriya Nzagukubita mpaka ubwonko bwawe. None ubundi reka mbundi. Yewe, Mbanza umva rero nkubwire. nkubwire. Neza ubundi njya wunziza iki? Ubundi banza umbwire njyewe ikintu njya buri nongeye no kunziza none. Ntundire amaso umutwe, ntundire. Njyewe mbwira njyewe ikintu. Funga, humeka neza, ndeba hano. Yamwe ntareba inyuma wagira ngo ni Yego, mabuja, nawe reka nikorere akazi kanjye. Njyewe ubundi buri gihe njyewe mama na njyewe uba ushaka no kunkubita. Kwica uzabyimbana. Ntabwo njye mba nshaka. Vuga neza. Kosa damu uza vuba. Faster, faster, ndanuza bavuga mu mujyi ngo faster, faster. Umujyi wa hehe se? Ubundi wowe ngo ntiwari mayibobo? Umujyi we ko wavuze ko ari gukiza mu mujyi? Njye nahingaga buriya, ukeka se yuko uragenze no guhinga? Hengesha igiti n'akazi kawe, uza vuba ibyombo. Neza ubundi mabuja, ubundi mbanze nkubaze kandi nanjye nsubize. Ubundi wowe ukeka yuko muri ubu buzima ibintu biba bitari hatari? None uragira ngo None se ubundi wowe ugomba numva wowe ushaka no kunkubita wowe? Mba nshaka ahubwo ndagukubita, ahubwo sinari gukubite. Naganagereramo amazi nkihorera ibyago byo muri Ubu kibiri ikigoryi. None se mbigenze? Iwanyu ni Rusizi. Aka ngaka kapfuye none. Amazi ashizemo wakiwerewere. Washize Imana nyagasani we to mabuja, ngewe mbabarira, ngewe mbanze nisoreze njyaho akazi ngewe. Uza vuba. Kwa mabuja ngewe. Amazi wayishe, none urafata amazi uyashyiramo hano. Naziri kugira ngo ugenze ni njye mabuja babona njye niwe twumvikana. Wowe cya mbere cyo urampangapanga wawe ukanansekura njye none mbuzobona. Ariko genda mwene mama, warahashye. Uriya njye niwe nikundira buriya n'ikimenyimenyi nakubwiza ugende ukuri. Uretse ngo niwe ugira gute, ngo wigirira gute, wikundira, wigeze uryama ukarota wapfuye? Uriya njye ntabwo ndarota napfuye. Iyo. Njye ndota ndi muzima, uri kumva? Naguze n'imodoka. Niho njya. Uri kumva? Njye ndota njye naguze n'imodoka, uri We kumva? Wamba batuma ngusekera uzi ibyo woza. Kaniyongera ibyombo n'ubundi. Nakwasa umutwe. None zo ubundi reka mbundi mbanze nkubaze. Nakwasa umutwe. Wambabariye koko? Gofura akazakwishyura. Wambabariye. None se ubundi unziza iki? Dupfa iki? Ndakwanga. Neza uranyanga? Ndakwanga, nanga umwanda wawe, nanga inda zawe. Nk'ubu ibiryo birinda bimara iminsi. None rero reka mbanze nkubwire. Ndabikunywesheje. Ano masahani n'ubundi ni umukara, ubundi tuba tuyoza kugira bigende bite? N'ubundi kari umukara. Ubundi se ubundi uyirireho ugahita uyikomba, uri kumva bidahita bibanera? Yewe se. Eh? Njyewe nikomba higo. Mboso, reka rero ngo nkubwire, ndakwibuka nawe. Reka njye kuzana Beti. Uranyumva? Ngende nkomba isahani. Oya, naganiraga. Uganira nande? Naganiraga kugira ngo se buriya turi inshuti. Reka nzane Beti. Njyewe uriya reka mbakubwire, nyabuna nyabuna, zibukira ukabyara ngo ntabwo nshaka gusubira i Rusizi. Ukabyara we, mbabara n'ukuri kw'Imana pe, mbabara n'ukuri kw'Imana. None ubundi ubu ndabigenza gute? Uriya mugore azangura kunuza, uriya mukobwa azangura kunuza we, azangura ku biryo we. Neze mbigenze ne pe? Reka njye kumureba, reka njye kumureba.